ari kintu bura kofero mide yababwiye mutajya mwumva verite eye na escalier pe lukuta yaka na ascenseur verite eye na escalier pe komi webe lokwa ngo ikinyoma kiza kiri kwihuta ariko ukuri kuza gake gake malembe malembe bokendekana malembe ukonana musekura ngiye du ko naguze imigeri yanjye ngiye sentir noire deuxième dan bura kiriya gifurura rudubona nakubitamo imigeri y'igihumbi ukanya uraza kugereka ibyo bintu uri kubwira ibyo namurutsa n'akahungu uzanamubwire ngiye bura nta muntu unyinishe ngiye gato kidogo jido nakwiye bogisi nziza y'ijisho ukubita ndi kugukontorora umukaraga kontorora jisho inkwiki mu ruhara gusa ugiye kunsubiramo ngo tuseke je sais ce que je sais que je ne sais rien tuseke c'est que je suis c'est quoi ça ne me dit rien c'est que c'est quoi ce n'est pas possible c'est pourquoi ça ne me dit rien ça veut dire quoi ça veut dire quoi ça ne me dit rien ok c'est ça et vous en vous savez dire ça veut dire quoi nanye ngahita ngukubita ça ne me dit rien ça ntacyo bimbwiye iki ni kibazo utikozeho ubwanwa bwawe ni amahemba ngaye oya utikozeho niwe utikozeho gata gukoraho Iyi sisiteme y'ubu bwanwa bwanjye ni njyewe nayo tuyifite ku isi gusa yagowe afite kushi njyewe noneho kugira ngo mbereke ko yagowe ari iniga yanjye ni Legacy TV nshimiye ko subscribe aha ngaho here mu ntara y'amajyaruguru amajyepfo y'uburengerazuba mu mujyi wa Kigali abadiaspora muri Amerika Oceania ibindi bihugu bya Afrika mwese turabashimiye cyane kabisa muri abantu migenzi nga kuri Legacy TV ni kumeza baturebera icyoroshye kandi mu gihe umwaka mwiza 2022 ndi kumwe n'umustar ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda kuva kwa Asia kuva muri Gatarina mwamenye ahantu henshi hatandukanye cyane bamwita mwana nzambe yakamwana wala poe en tout cas vraiment c'est super penza umwaka mushya abari gupinga ngo yakamwana ngo inyogoye ngo ari kumukaraba inyogoye ni umwana kuri njye maze 4 kuri entertainment mu petit age je bundi utangiye kuvuga ngo atangiye gukaraba ngo yakamwana uriya yanyuga njye ubabwire yo yaka uya naje kakarabe tayari ngingo yanjye sinayigwaho urukumva ariko mbere yo kwigonje cyangwa kugira ngo tumare twisasira nk'imoto ibiri gusa muri gufata abana bari kuza muri entertainment n'aba super manager barananiwe inyogoye niwe washobora koko inyogoye nakure dukure probleme zawe sina problem na muto reka tuvuge reka mbite nahaheraho ukomeje kunyogoye ushobora kuba ufite ubwoba muri iyi minsi yuko ajya gukuzima ubwoba bw'iki tekereza umuntu uhita uvuga bwa mbere hakiri ikintu ntubajije wuye ngewe n'amagambo ndi kugenda numva ngo yaka nguri kuzima nkunyokoye ngunyogoye ngo ari kukuzimya urana umupeti kuri ngewe mina mariza katra kuri social media umupeti uje jo bundi n'aba super manager baragerageje barya zero urana umupeti nyogoye ni uranshobora ngewe ntabwo ufite acha mu ni ngende umukinnyi wa filime nyarwanda ejo bundi muri commentaire nabonye bavuga ko ngo yakwemeje kunyemeza aranyemeza mu biki nakore nubona amazi imyaka kuri social media nyiyo maze uramupeti ngo ninyogoye ngana ya kodo mini bo kodo so da makasi nga kodo penza melalimba kodo melalimba to kitoko penza bana masisi abana bari masisi by'umwihariko kwa abasirikare ba gisegete bana ndabakumbisana coup de chapeau na la bino forano abantu bari kuvuga ko akurenze reka nyikubwira nawe urasanga ari cyo ejo bundi wa Safi nigire gutya Diamond na Devine wasohora indirimbo yitwa waye wa Safi giye kuyamamaza ikubita ngo buri wese ngo buri muntu ninyogoye warayibonye kuri wa Safi bishyiraho niyo muntu wa mbere wa Safi ya positive ndivuga iti wese ninyogoye buri wese karabu ko shakanye nashaka yoge no mu kirere ibyo ndebe nge si ikimenyetso kigaragaza ko ashobora kuba yaratumbagiye cyane akaba amaze kubarenga mwese abantu hano mu Rwanda mu kuri social media iminota ingahe amaze amasegonda ngahe
Ana mariza de minute ntaramara nameza ngahe ngo yatumba yaragarukira hese. Akomeze nzareba hazagarukira. Harya yakomeze kwa kitanga mu ndirimbo zinga kugira nguhe ndi ngingo. Ngiye mfite indirimbo yange atari yawe. Indirimbo. Ngiye maze kwa kitanga mu ndirimbo zigeze muri ebyiri ndi kujya kuri video z'indirimbo. Mfite n'indirimbo yange Gatari na bebe sukari ngana linga kayo. Tuna uncha ujango tunazamu ukiremo. Nje muri mudu neza njewe. Kota yo injira yo kota probleme zawa. Tuna nga imbazi cyushaka. Icyo nshaka? Eh. Ndakoza kuri ikibazo nje uri ni wabyiza ni wabyikurura iki. Neje mundi Philip tamushize mu ndirimba ati mu mazi. Yakabamaze kukurenga. Mu manika mu kona super manager mu yamanike. Je m'en ai comme un peu. Ikinyoma kiza kiri kwihuta ariko ukuri kuza gake gake malembe bokendekana malembe bose tuzana tere ubu wakongera ko bari kiganga rukumwe n'inyogoye inyogoye wakongera kukibona babahuye ngewe mwana mboka nge nawe ninya kuri yisi nubwo wazana ndi ntiwahunga ngewe mwana mboka nawe ubwo arabizi okay none kugira ngo tumere nko tumuve ugatoya gira ikintu ubwira abantu ko je ndabonye muri commentaire bagutuka cyane ngo yakanga yamusuzuguye ngo ari kuvuga ngo inyogoye ni umuturage ngo kandi ngo ngamurusha no kotsa inyama kugira ngo yakare twiyemeragaho gira ikintu babwiye abantu bari kugufata muri iyo shusho abantu bari kuvuga ngo ngewe ngo inyogoye waramututse ntago namututse ninjire muri entertainment akore natwe dukore twebwe dusanze kuri tele twebwe tumaze iminsi kuri tele tumaze iminsi kuri social media nakore natwe dukore ibintu by'amatiku bari kuvuga ngo ngewe ngo namututse inyogoye ninini ganje twasangiye n'urwagwa nta n'umutima mufitiye uretse commentaire z'abantu nguriya nta n'ikibazo mfitanye n'inyogoye ariko burya ngo hari ibanga ndi gukura ahantu bitiramburanya nyabiho neza nifitiye n'amabinga yanjye atatu ko kubera ko yagwa muzika mushingiye akabare ubu ngubu ari kotsa brochette ari arambura ngo yabafashe ngo wewe nawe mukotsa brochette ngakumva ko ari wewe mucuma wa original akabare wahitamo koke gushingira aho kabare ayo makuru niyo uki niba yaramushingiye akabare ngewe ayo wamenyaye imbere na yago ngewe ni uburenganzira bwe buri wese atangi icyo afite kandi gutanga ni ubushake bw'umuntu ugomba guhushaka niba yaramuhaye yamushingiye akabari ibyo nta probleme rwose nanjye mfite iby'imana yaneguriye umva please kubyerekeranye no kotsa ngewe icyo nzi cyo inyogo y'umuzanye ukaduha ihene ebyiri buri wese akabaga ihene hano icyo nzi cyo yashyiraho burushete esheshatu ngizange zahika ngenotsa burushete kabira kumba buri kwireba ngendi banyita mucoma namba 1 umwana wangishije abigicumbi babigicumbi hano ntiyaba burushete ziryoshyera hano ugiye ibyumba nihera nta muntu uri kwibuka utaragera ibyumba hari umuhanda ugiye gatuna n'undi ugiye ibyumba mu mujyi mu rukomo uwo mwana wo mu rukomo uzabaze n'i Kigali barahaza burushete yo mu rukomo nta muntu utazi burushete yo mu rukomo abantu bose barabizi hariya niho nigiye kutsa ngewe niba ari zingaro niba ari burushete ijana niba ari burushete 60 iba ndazutsa neza nkazikuzanira niba ari rawundi y'ikirayi ikazana na burushete y'umubiri niba ari rawundi ya burushete zingaro ikazana n'ikirayi apana kumbwira rero ngo inyogoye ngo ndusha kutsa ngende mucoma namba 1 akaba namba 2 abanza usome ngewe kuhe ndi mu mugore arijwe cyabo tugende neza tumanuka cyane njya mbere njye nyuma nkabundi kotsa byo rwose icyo nzi cyo nawagerageza okay yakareka tuve kuri ibyo bintu rero tuze ahangaha iyo ngiye kugana n'umuntu hari gice ngira cy'ibibazo ibyo bita gusubiza udatekereje ikibazo nkubaza ugahita usubiza nk'amasegonda abiri umaze uri kugitekereza tugende ndasubiza ibyo nzi ibyo ntazi ubwo ndarya zero nyine uyu munsi ubyutse nicyo wabanje kwambara mbyutse nabanje kwambara iki
ntacyo kuko nyina njye nkuremo imyenda ndarana imyenda ikagiye darabomeye gutyo na nuko njye ntawo njye nkuremo imyenda ngiye ukimara kuva ku buriri bwa mbere n'icyo wakoze nakarabye mu maso hahandi ntaho beruka koga ryari yaka ejo nageze muri dushe ejo uzongera nka ryari mukwa karindwi urakwita meza ari gutoga nkarabaga mu maso ariko mu maso gusa aho muri dushe ho ntabwo ari buri munsi akaba hariye hariye maze kurya imine cyane imbere imineke hano kuri butike nta murugo nta kintu wafashe ntabwo ndarya ariko tugiye kurya mu kanya kuko dusanze kuri seti turi gukina filime Gatarina mu kanya turasanga bahishije kandi twebwe buri gihe twashutinze filime Gatarina turya inyama umuceri agafiriti ibiryo birahari kwa siya rwose ibiryo byaratunaniye tuburaga nabo tubiri abasitari benshi babyutse cyangwa se abantu bakurikirwa ku mbuga nkoranyambaga akenshi baba bitaye ku bantu bakurikira cyangwa se kuvuga ngo ndagaragaza iyihe shusho ku bantu bari bumbone iyo ubyutse buri gitondo cyangwa se iyo uvuye mu rugo ikintu ugiye gukora hari ubwo ujya utekereza ku bantu bari kubona umuhanda cyangwa se ku bafana bawe ntabwo nabatekerezaho kuko njyewe nta muntu wajya gushyiramo umugozi ngo agufane ntabwo njya ntekereza ku bafana ibyo ni ibibareba nta mufana rwose najya gushyiramo umugozi ngo mfane uzamfana azamfana utazamfana toka komeza gahunda zawe nk'ubungubu uramutse umuntu aguhaye Instagram account ifite abafurazi 100,000 akubwira ati gira ikintu uhita ukora kandi uyitangariza abantu bagufanye banakwihebeye aka kanya wumva ari icyo wabwira mu buzima bwawe cyangwa se muri imyaka ine umaze utwikiza imbuga nabashimira nkabwira ati mwarakoze kumfana nanjye zarabyaye ubundi kunywa amata sari ikindi mumfanye nanjye ngatangira kurya ku madorari ya YouTube ni ukubashimira nta kindi rwose ndetse nabagira gute amadorari iki amadorari ya YouTube dukomeze ubu ngubu gutya twicaranye ndamutse nguhaye miliyoni 10 urikumva nakubwira ngo ngira ikintu uzikoresha cyakubyarira inyungu ni iki wumva wakora abanza ngashakamo umugore ko niwe wamfasha kuyabika neza akajya ngira n'inama turi kumwe nyuma y'umugore si ubwo nagura n'akamodoka wenda ka miliyoni 8 ibintu byo gutega akamoto ariko nka bariya ba Irene bakigenda ku tumoto bantuza abantu bafata ku mavuta bafata ku mavuta aracyatega akamoto akamodoka agira se wavuga ngo ni umusitari nyabaki fata ku mavuta umuntu ufite arubumu yagurishije miliyoni utangiye kumusuzugura ahangaha none se ntabwo atega akamoto hano ku muhanda turaba hari imodoka agira se ahangaha arayifite rero niko numvise bavuga ngo yaguze miliyoni 12 niko wumvise ntayo ni kwa kundi bagenda bakihara kuri YouTube ngeze ko n'ababeshye ngo narongwe hari umugore mfite ubwo nawe yaragiye aravuga ngo yaguze akamodoka nawe mwaratubeshye ariko hano abantu barihara ngo baguze amamodoka ngo yazamirwe kandi wagera iwe ugasanga nta n'inkoko agira mu rugo kujya hitinge icyo nakubwiye nahitinge kandi niba ashaka kwiperezanta twe twaragaragaye ntabwo turi kwiyamamaza kuko twaramamaye niba rero we ajya hariya kugira ngo yamamare twe twaramamaye nakora ari kwiyamamaza se atukora bezo ya perezantasiyo jutuho deja kutere uzorona nga terebe ikintu cyo kubaza kuri operasiyo se ko natwe ibyinshi dukora kuri YouTube ibyinshi aba ari agatwiko ntabwo rero wambwira ngo ufite ku mavuta ngo bamuhaye miliyoni ngo mbyemere ko nanjye nigeze kubitwika turabeshya ngo natsindiye umwaka ushize ngo natsindiye miliyoni n'ibihumbi 200 nta n'igihumbi bampaye kandi abantu bari bazi yuko bampaye miliyoni n'ibihumbi 200 ibyo by'agatwiko iyi social media entertainment mbimazemo igihe abantu birirwa batwika hano biyemera ko yagiye kuri Frida akavuga ko umuntu wa mbere w'umusesenguzi mu Rwanda kandi ukize uheraho umushinja ko atari umukire kuri flash bahembwa ngaha
ubwo rura ruharafata ku mavuta afite ubona heruka kwisiga amavuta koko ko ruhara ruyagara uramwera afite fata ku mavuta koko wavanga ngo afite miliyoni kayaka bashaho ukoma inkoba oya kuri flash hari abahembwa ngahe urukundo urukundo ubwo oya kuri flash babahemba ngahe simaganye nani siko kwese ibihumbi bingahe ubwo urabona fata ku mavuta ukabona se n'umuntu yembwe ibihumbi 800 ku kwese uso wagira uruhara niriya dutari umukire ariko uruhara ninde gusabira aho ngaho n'umugore afite ubwo ningurube zaba zarakize kuko nyamara arizo zibyibushye ubwo ningurube zaba zifite amafaranga ubundi ufata ku mavuta nyamufatanye ingurube yakushora kutaryama iwawe iri joro mbe ndakubwiye ngo mufatanye ingurube ariko nakwikoma ntumbwire ngo sinakubwiye ko atananinyukara ufashe umugabo nk'uriya w'umukire umwise ingurube sinangwa n'ingurube iraribwa uriya se ni nde wamurya ntitwamugera se mubanyaro bakamurya abandi baduha nka miliyoni nk'icumi uriya nta n'igiceri cy'icumi bamuguha uriya afite ku mavuta umujyanye mu isoko ukajya kumugurisha nta n'igihumbi baguha umuntu wawe umusekirite akarinda abantu uri kumusuzugura umusekirite wanjye ifunze rimeze gute se ngo umusekirite sinzi utabiza umusekirite wishyize si yarindaga se ngo banki ngo arinda banki urangaze no gukoresha imbunda uriya imbunda iby'imbunda tubiveho uzamubwira azandasa tubirabwire reka tuve kuri fata ku mavuta komeza rero niba n'ibibazo ugasanga iri joro huye n'ibindi kwa mazi urase yangira ute ko nanamusekura ngiye duhuye ko naguze imigeri yanjye wewe ngiye sentire intwari dezime dan buriya kiriya gifurura rudubona we nakubitamo imigeri y'igihumbi mu kanya uraza kubyereka ibyo bintu uri kumbwira by'ibindi namurutsa n'akahungu uzanamubwire ngiye buriya nta muntu ujya unyinishe ngiye gato kidogo jido nakwiye bogisi nziza y'ijisho nakubita ndi kugukontorora umukaraga kontorora jisho inkwiki mu ruhara gusa ugateramo inkonje uranze ariko reka muveho hari umuvandimwe ni inshuti yawe oya hari ukuntu tuba tubikwakwanya ukubona ni umunyamakuru w'inshuti yawe nyarwaya inosa mwariyunze muri ra minsi mwigeze kugera n'akabazo muri iyunga mukimara kwiyunga abahuye n'ibibazo ntabwo ushobora kubutera umwaka uyaka njyewe ntabwo ntera umwaka mwariyunze mu gihe none si ugiye kuvuga ko cano zose babaye bahagaritse ayirisi bayihagaritse ikiganiro cyari cyo kimaze kujyaho ntabwo kuvuga ko ari nyiri guhagarikisha amacano ndi kubikurura barebye bari kubagendaho ngewe ntera umwaka ngewe nkorana na YouTube ngewe niba bari kubahagarika ibyo ngewe birandeba wahanyarwaya muri iyi minsi arimo nta butumwa namuha icyo nzi cyo gusa yago turavugana buri munsi anyoherereza ibiceri byo kurya yago ni inshuti yanjye niba yarahuye n'ikibazo bagahagarika cano ye turi kumusengera imana imufashe cano ye bongere bayirekure kandi mfite icyizere ko cano ye izasubiraho n'ejo twaravuganye urumva rero yago by'umwihariko ujya ubona ukuntu ajya nkubita ku madorari abadiyasipora bose bamaniganye iyo bashaka kundemera ku madorari banyuza kuri yago tv show yago ni umuntu wanjye no mu kanya ngiye kumuhamagara nkubita ibihumbi 50 sekantimiri nonese biriya bihumbi 200 yampaye ijana naramubwiye buri mbiki nzajya njyaho buhoro buhoro ngenda mfata 10, 15 aho ngo kuryaho gake baramafaranga yararyohanye abuze amafaranga agutunguye uretse kuyarya se wayakuze nuba gutunguye bakubwira ati fata 180 karukanya cyo nzi cyo niba umwicupa ntawe wageza mu rugo amafaranga utapangiye ubundi byanga bikunze gupfira ubusa amafaranga agutunguye washaka nde ku mavuta akayengera umushinga keretse umuguriye kawunga nabonye akunda ibiryo cyakora ashoboye kurya haba ku mvange kuri ku bishyimbo niwe wa mbere buriya irandi ubona afite ntugire ngo ntabwo ajya arya arya ibiro bitatu by'akawunga bitatu by'akawunga akabimara ariko yaba afite isabune atemarigwe
uzagenda ubase uzi ibiryo ry'ura mugabo uzi ko kumunza ashora kuri ibiro bitandatu by'ibiryo bitandatu bitandatu kandi ibiryo bitandukanye natuma ntegura mu rushanga gukurya yabo wa mbere cyangwa se yayaza amasha uzamuhamagara yabo wa mbere burara tamira sha niwe wa mbere njye rero babwiye fata ku mavuta ushatse kumwica wamuha ibiryo washira uburozi mu biryo oye nta burozi kwamuha ibiryo ibiryo byinshi ukabishyira hariya yagwa ivuta yarya kugeza igihe apfiriye kuko ntabwo yamenya ko yahaze reka yarya akarinda ava mu mwuka ubwo mumuha ibiryo gusa byinshi ukabishyira hariya kare ukamwicaza hariya ukamuzanira agakeka kamutuza rakari yarya adaturitse yaka operasiyo izasokeje ndiko nza yitwa yaka nge nitwa kamwana ari kubyo mubwenge yewe niko mubwi uramutwara yakora afata kumavuta yitwa manje nge namwise damage damage manje akunda cyo kuri ararya okay karije usko nge najamara naga papi kuzuye hano uzabaze no kwa mabuja hano kwa siyenge y'ibiryo nagasa nanu je ngibiryo duke cyane ari nubwo nama ndi kure bari ashira mu kiniki eh amafaranga ashira mu kiniki amafaranga yawe amafaranga yange uretse ku mijyi naha ndi hanashira ni icupa nikitubabaza kitubabaza ikitubabaza kitubanya wese je ushaka kitubabaza ugishakira aho muzanye cyangwa upfa kwirebera no ku muhanda ariko ikitubabaza nago akibura sifa ko ufite ibiceriste nkorobano uje ngo ni kimwe se byose nago ari kimwe bamukagatere barahari ariko hari n'abana baba bafite amazi rwose bameze fresh ako zakaba nabanyeje kuri Kristo dasigacicikana nege karavuga ngo urinde ko udakunda inda ya Yesu Kristo yarabonye Maria Madalena akamukura ku muhanda ngo urinde ko udakunda indaya na Yesu Kristo ubwe yarabonye Maria Madalena bagiye kumwica akamukiza kandi ari indaya yazije kuvuga ko Yesu yamuri ituro mvuze ko yamukijije sitaho byo mvuze tevuze ko yamukijije ntangize ngo uravuze ngo wenda Yesu nawe yamuri yari Yesu Kristo yarayikunze eh oya cyakora Jesus yanavugishije ko ko baramunye bamuparitse aho ngaho bagiye kumutera amabuye arababwira ngo umuntu utarasamba naho nari natinyuka muteribuye bose bariruka ese gukira unyise ibirutse se abo narinze guravuze ngo wenda Yesu yamuri itu eh oya nibyo ngiye ndavuga ngo urukundo ngiye kutwanda ku kantu kibazo bitatu rero yeah ugiye kunsubiramo ngo tu sais que je ne sais rien tu sais que c'est que je suis c'est quoi ça ne me dit rien c'est que c'est quoi c'est n'est pas possible c'est pourquoi ça ne me dit rien ça veut dire quoi ça ne me dit rien ok c'est ça et vous dites que ça veut dire quoi nanjye ngahita ngukubita ça ne me dit rien ça ntacyo bimbwiye en tout cas vraiment mon frère est sana kabisa en tout cas vraiment isakangai morambuka nasipiri pontera buza ba subscribe wanangayo bazanye nabo nyina baba pampe nguri hari mubwire ngo navuye ngo subscribe urebe ko abishoboye ndabona mukanya tabibwiye asonde waje hano nabishobora sindya nyina baba pampe navuga ngo subscribe cyangwa mubwire avuge ngo shooting arahita kubwira ngo ni shooting ndayibubaza mugira iki ngiki umuntu avutse bibiri karindwi ngo afite imyaka ingahe umuntu avutse bibiri karindwi mbe 2007 kambanze nabara ariko nawe urahantu ngo 2007 2008 2009 2020 2021 2022 2024 2025 2026 2027 2028 2029 ufite cumi n'ine cumi n'ine uravugisha ukuri 14 se ntabwo yaba 15 urumva nabuzeho umwe ariko nagerageje wagerageje iki ni ikibazo utiyikozeho ubwanwa bwawe ni amahembe angahe oya utiyikozeho niwe utiyikozeho ugahita uyikoraho iyi sisiteme y'ubu bwanwa bwanjye ni njyewe nayo tuyifite ku isi gusa
yagwafite afite kushi ngiye none ugira ngo mbereke ko yagwa ari niganje nakubise utrua kushi trua poe oji trua poe cardino number 1